Tariki ya 21 z'ukwezi kwa cyenda nibwo irushanwa rya KCB Rwanda Mountain Gorilla Rally ryatangijwe na Minisitiri w'Umuco na Siporo, Bwana Protais Mitali, amaze kuritangiriza i Gikondo kuri Expo Ground. Abaryitabiriye bagiye gusiganwa mu cyiciro kidasanzwe kiba kigizwe ahanini no kwerekana uko abashoferi bitabira irushanwa bakenetse imodoka. Icyo cyiciro cyabereye i Gahanga mu Karere ka Kicukiro. Ni ahantu hatunganyijwe hashyirwamo amakorosi menshi atuma abareba isiganwa banezerwa. Icyo cyiciro kidasanzwe kimaze gusozwa, hagaragajwe ko Giancarlo Davite n'imodoka ye y'umuhondo ituma bayita Mureti ari we uraye ku mwanya wa mbere. Ku wa gatandatu, ariwo munsi wa kabiri w'irushanwa, abitabiriye isiganwa bagiye mu mihanda ya Nzove, Muhondo ndetse na Shyorongi. Iki cyiciro cyarangiye Olivier Costa ariwe wafashe umwanya wa mbere, ariko cyasize Giancarlo Davite na Fitidis Christakis bahabwaga amahirwe yo gutsinda bagize ibibazo bava mu irushanwa. Giancarlo Davite ati: "Byarambabaje cyane." "Narababaye. Hari icyuma cy'imodoka cyamenetse, ipine rivamo, bituma ntakomeza isiganwa. Bimbabaje ku mutima, birambabaje kuko ndi ku mwanya wa kabiri muri Afurika. Nashakaga kwishimira uwo mwanya negukana intsinzi muri iri rushanwa, ariko nyine ni uko bigenda." Hein, amener le drapeau rwandais sur le premier podium, mais bon. Ku cyumweru, hari ku munsi wa gatatu ari nawo wa nyuma w'irushanwa, abasiganwa berekeje mu bice bya Nyacyonga, Nduba ndetse na Kajevuba. Aha abaturage bari benshi ku mihanda bashaka kwihera amaso uko abantu bakenetse imodoka. Ngira amatsiko, mba mfite ayo matsiko. Kubera icyo ugira amatsiko rero? Kuko hano ni umuhanda ushobora kubacamo imodoka buri munsi, kuki uba ufite ayo matsiko? Kuko mba nanga kubaririza kandi mpaturiye, nkabyirebera n'amaso. Nubwo abantu bari benshi ntabashije kureba neza, ariko byadushimishije. Hari n'abakecuru bankuriye bashimishijwe no kuza kureba iri siganwa. Impamvu tutarigotwa, nk'ubu ngubu iyo twaje hano biradufasha cyane, kuko tugera tunabwira bagenzi bacu ibyo twabonye nk'aba batabashije kugera hano, tukabona wenda ukuntu imodoka zisimbuka tutari dusanzwe tubibona, tukabona ni ibintu byiza cyane. Impamvu tuza kurebera hano ni ukuvuga ngo bitewe na kiriya kiraro ihagera ikinaga, ukabasha nyine kureba. Kuvuga ngo n'ubundi iyo uyireba igenda mu muhanda hasanzwe ni nko kureba imodoka nyamodoka. Akarusho ishyiraho ni uko igera hariya ku kiraro igataruka, ukabasha kubona itandukaniro. Uko gusimbuka kw'imodoka abashoferi babikoraga batagamije gushimisha abareba, ahubwo bihuta ngo barebe ko baba aba mbere. Uwaje kuba uwa mbere ni Elefta Mitraros witabiriye irushanwa ahagarariye Uganda. Ibirometero 297 abitabiriye irushanwa basiganwe yabinyarutse mu masaha 3, iminota 55 n'amasegonda 14. Yasize iminota 13 Olivier Costa waje ku mwanya wa kabiri, akaba yaritabiriye irushanwa ahagarariye u Rwanda. Nawe yabanje kugira ikibazo, ariko abasha kugikemura hakiri kare, akomeza irushanwa. Le rallye, c'est un pilote, un copilote, une voiture, des mécaniciens et de la chance. Si tout le monde n'est pas au rendez-vous, ça ne peut pas aller. Nous avons eu des problèmes techniques. Heureusement, on a réussi à les réparer. Des autres ont eu des problèmes techniques, ils n'ont pas réussi. C'est pas de chance. Umugande wa Mpampa yegukanye umwanya wa gatatu. Umunyarwanda Cyatangabo Francois yegukanye umwanya wa kane ari kumwe na copilote w'umugore Elga Noel Ntirushwa. Ubuhanga ni uko ngewe nakoze recce neza, mfata umwanya wo gufata amanote neza nkanayakurikiza. Copilote yambwiraga ibintu nkabikora, bigatuma mbasha kugenda neza mu muhanda. Ndacyari mu mwaka wanjye wa mbere wa shampiyona, numva ari nk'inshuro ya gatandatu, ni tournoi yanjye ya gatandatu. Inshuro ya gatandatu muri uyu mwaka? Yego. Mwaribonye gute isiganwa? Ntabwo ryari ryoroshye, ntabwo ryari ryoroshye. Iminsi 3 ntabwo iba yoroshye, ariko twagerageje uko dushoboye, turangije course. Kuko kenshi tubonamo igitsina. Igitsina gore muri aya marushanwa, mwebwe mwabitinyutse gute? Ni ugukunda siporo gusa, ariko yego biteye ubwoba, ariko ntabwo bivuga ngo abakobwa bagombye kuyitinya. Donc abandi babishoboye bashobora kuyizamo. Abdu Sempembwa Francis wo mu gihugu cya Uganda yegukanye umwanya wa gatanu. Ubwo isiganwa ryatangiraga ku wa gatanu, ryarimo imodoka 12, ariko izabashije kurangiza isiganwa ni eshanu. Christian Gakwaya, perezida w'ishyirahamwe ry'umukino w'isiganwa ry'imodoka mu Rwanda, avuga ko muri rusange isiganwa ryagenze neza, uretse abagize amahirwe make ntibabashe kurirangiza. Ni ryo rushanwa rya mbere nteguye nka perezida wa RAC. Ni irushanwa ryagenze neza, kuko mu irushanwa tureba impande nyinshi: hari ibiri technique, hari ibyo twita événementiel. Tubiteranyije byose, irushanwa ryagenze neza cyane tugereranyije n'andi yose twagiye dutegura. Ariko ikibazo wenda navuga twagize ni imodoka zagiye zigira ibibazo biri technique. Nta mpanuka yabaye, ni ibibazo biri technique byagiye biba. So ni icyo navuga tutishimiye cyane, ariko turimo twigaho, ubutaha tuzamerera. So niveau y'Abanyarwanda imeze neza. Noneho Abanyarwanda navuga kavukire, mwabonye nka Cyatangabo Ange, ni umuntu atangiye mu minsi yashize, murabizi, ariko yakinnye ararangije isiganwa. Burya mu isiganwa twebwe icyo tureba bwa mbere ni ukurangiza, uko witwaye no kurangiza isiganwa. So, biraduha icyizere kandi twishimiye ibyo bakoze. Gakwaya anavuga ko mu isiganwa ry'uyu mwaka harimo udushya. Ya, agashya navuga ko ari udushya tubiri. Icya mbere ni ku wa gatanu, mwabonye hari ahantu i Gahanga dusanzwe dukorera. Ubundi twari dusanzwe tuhakorera ari umuhanda, imeze nk'aho ari umuhanda ugize, ariko umwanya twagerageje gukora circuit noneho ifitemo amakorosi menshi, amatournants menshi, kugira ngo bibe spectaculaire kurushaho. Navuga ko ariko gashya ka mbere twagize. Ikindi cya kabiri ni izi modoka ntoya ntoya, izo twita deux roues motrices. Ni na stratégie turimo dukoresha kugira ngo tuzamure abantu b'abajene batoya badafite amikoro menshi. So, ni imodoka zidahenze, so ntabwo bisaba ko ufite amikoro menshi kugira ngo ube wabona izi modoka ntoya. So, twazigaruyemo, nazo zari zimaze iminsi tutazibona cyane. Giserika buriya kariya gatoyota gatoya. So, turimo turagaruramo izo modoka, binatwizeza ko mu minsi iri imbere tuzabonamo Abanyarwanda benshi kandi barimo bakina neza. This is a contribution that we have to make. Dushyigikira iri siganwa kuko tuzi ko rikundwa n'abantu benshi. Ritangizwa i Gahanga ahari abantu bagera mu 3000. KCB rero iba ishaka kuzana ibyo bintu bituma abantu bishima, ikabibegereza bakabibona neza. Abasiganwa barasiganwe, habaho gutsinda ndetse n'amahirwe make, ariko icyongeye kwigaragaza ni uko isiganwa ry'imodoka ari umukino abantu b'ingeri zose bitabira kureba kandi ari benshi, dore ko no kuwureba ari ubuntu.